Kigali Family Night ni ikiganiro ngaruka kwezi tugira abantu bahurira muri parking hotel bakaganira ku bintu bitandukanye bijyanye n'umuryango. So buri kwezi rero tugira ikintu kimeze nka theme cyangwa ikintu kimeze nka focus tuvugaho. Kigali Family Night y'uko kwezi kwa mbere izaba ivuga kuri family and finance. Family and finance ni nko kuvuga ku muryango ariko tunavuga ku bijyanye n'umutungo. Mu byukuri nuko tutabonye irindi zina irindi jambo ryiza twakoresha ariko finance ntagari amafaranga gusa. Ni imitungo, ni uburyo abantu bajera ibyo bafite. Impamvu nuko imwe mu mpamvu eshanu zitera gutandukana cyangwa kutumvikana cyangwa amakimbirane mu miryango. Ibintu by'umutungo biza imbere. Iyo rero abantu batabivuze impamvu bijya biza imbere cyane nuko ari ikintu abantu badakunda kuvuga abantu badakunda kuganira mu muco wacu no mu mico yindi ariko iyo bigeze mu muco wacu bwo bibibindi nk'urugero ikikwereka ukuntu ibintu by'amafaranga abantu batagabwaho hari aka video kigeze gusohoka aho umugabo n'umugore bageze ku murenge bagiye gusezerana bababajije uko bashaka gusezerana umugabo avuga iby'umugore avuga iby bitandukanye bigaragaza ko batigeze bicara ngo babivuge bagira icyo bemeranyaho iyo rero hari ikintu gikomeye kuko finance cyangwa iby'umutungo ubuzima bwacu bwa buri munsi bugendera ku mafaranga bugendera ku mutungo iyo atari ikintu muvuganyeho kizana ibibazo turagira ngo rero dufungura ko gatebo ako gaseke tuganire ku by'umutungo turebe ibibazo birimo turebe ibisubizo birimo tubiganire ni kimwe mu bintu bitera ibibazo ni kimwe mu bintu bitera amakimbirane so turagira ngo tubiganire rero tugire abantu bafite inararibonye babitubwireho tuganire n'abantu nk'ubu ngubu tuzagira umwe mu bantu bafite inararibonye mu bintu bya finance no mu bintu by'umuryango tugire hari couple imwe nayo izazi tuganirize kuri experience yayo tuganire n'abandi bose bari bazitabira aze tuganire ku kintu cy'amafaranga kuko amafaranga tubana nayo buri munsi umuryango tubamo buri gihe tubiganire kuko ni ibintu bizana ibibazo ni tutabiganira ibibazo bizabaho kandi tutarimo turabibonera igisubizo ibyo ngibyo nibyo tuzavuga muri Kigali Family Night ntago nibaza ko hari umuntu umwe kuko abantu bagira ububasha n'ubushobozi butandukanye umuntu wagombye kuba umugenzuzi w'imari y'urugo n'ubugenzura neza imari kuko wenda kimwe mu bintu tuzavugaho nuko umuntu kwaremye hari personality eshanu z'amafaranga relationship abantu bagirana n'amafaranga cyangwa uburyo abantu bitwara n'amafaranga cyangwa n'umutungo harimo uburyo butanu ubundi butandukanye abantu babikoramo hari bamwe batagira ikintu na kimwe bitaho ize muri finance hari umuntu wibera mu mafaranga ataza aho biva naho bijya akenshi abo bantu bisanga buri gihe mu madeni bisanga muri gihe mu bibazo atari ukubera ko batabishaka kubera ko batajya babitekereza ibaze rero niba umwe mu bashakanye ameze gutyo umuhaye kujera cyangwa kumanaginga umutungo muzagira ibibazo hari personality eshanu bamwe bitwa big spenders abandi bitwa big savers abandi bitwa debtors nabo ngabo bibera mu myenda gusa kubera ko ibyo amafaranga batajya bivugaho big shoppers urumva kubera ko hari uburyo butandukanye abantu baremye abari byiza kumenya uko umeze ukamenya uwo mwashakanye uko ameze noneho mukamenya uburyo bwiza hagati yanyu hari igihe mwembi mushobora kuba mutari abo kujera amafaranga biturutse kuko muremye n'uko muteye mugashaka undi muntu ibyo byose nibyo tuzaganiraho kuko ni ibintu abantu benshi batamenya iyo utabyize ubwo bumenyi abantu bakagirana ibibazo ataruka babi ahubwo kubera kutamenya kutagira amakuru meza yabafasha kujera ariko igisubizo ku kibazo wambajije nuko uwo muntu nta uruhari umwe ahubwo biterwa n'umuntu uko ateye biterwa n'uko urugo rwanyu rumeze biterwa na resources mufite abantu b'abakozi umwe afite akazi n'undi afite akazi management y'umutungo wabo uzabutandukanye n'abantu bakora business abantu bafite business ntoya management yabo izabitandukanye n'abantu bafite inganda bafite imishinga minini ibyo byose biterwa n'urugo uko rumeze igikuru nuko icyo mukoze mukemeranya mukacyumvikanaho kugira ngo bitazagira amakimbirane ibyo mukora bigomba kuba mwebwe bibakoreye neza mu rugo rwanyu nk'ubu hari aho numvise dayeri hari uburyo butatu butandukanye hari uburyo iyo mugiye gusezerana
hari uburyo mwiyemeza bwa mbere. Ubwa mbere ni ivanga mutungo. Hakaba ivangura rumutungo isesuye, hakaba ni ivanga mutungo muhahana. Ubwo nibwo buryo butatu mu Rwanda dufite abantu biyemeza kujera umutungo wabo. Ivangura mutungo risesuye no kuvuga ngo mfite umutungo wanje, uwo twashakanye mfite umutungo we, nta nubwo ngomba kuwumenya. Icyo abo bantu bakora nuko bemeranya uburyo bazashyira hamwe ibitunga urugo rwabo. Ubwo bakavuga uko bazabikora. Kera nigeze hari igihe nkiba muri Canada, nigeze kuba hari business mpora, twakoraga ikintu cyitwa direct selling, twajyaga gucuruza ama ibintu mu rugo. Nigeze kugera mu rugo bari baravanguye umutungo. Ni ukuvuga ngo bo ukuntu babigenzaga. Nubwa mbere nari mpuye n'iyo experience nyine byarantangaje, ariko ni umwe mu buryo abantu babikoramo. Abo ukuntu babigenzaga iyo babonaga ikintu baravugaga ngo tugiye kukigura buri muntu agashyiraho 50% n'undi agashyiraho 50%. Uko bwajyanze umugore yaragishatse aravuga ati giye 50% yange ndayashyiraho. Ese 50% yawe urashyiraho, umugabo arabyanga. Urumva choice yari hari nuko umugore ari kukigura ari 100% kikabike cyangwa se akabyihorera. Icyabaye nuko babyihoreye, ariko ubwo nibwo buryo bwabo bajeraga umutungo. So iyo rero mwawuvanze biba bifite uburyo nabwo birenze by'amategeko, mugira uburyo mu byumvikani wanyu. Birashoboka hari nkanjye n'umugore wanjye icyo dukora, ibyo ngibyo nimo ndababwira twebwe ibyo dukora, ariko ntabwo bivuze ko ari iby'abandi bagomba gukora. Ibyo dukora nuko twebwe tugira konti imwe. Tugira konti, wenda ubu ngubu ubwo madame asigaye afite konti ye, ariko mugira ho access. Twebwe nyine twavanze umutungo, kuvanga umutungo no kuvanga na cyumwe agira cyundagira. Umutungo w'urugo n'urugo rwacu, waba ari wawuzanye, waba wavuye he, igihe umutungo wamaze kugera mu maboko yacu. Ntabwo bikiri ibyanjye ntibikiri iby'umugore, ikiba gisigaye nuko icyo dukora cyose tucyumvikanaho. Twebwe uko niko tubigenza. Ariko hari abandi bavuga bati ako ngako ni akablage, nizere ko abantu batwumva bashobora kumenya iyo umuntu arimo aratebya. Bavuga ngo amafaranga y'umugore nayo, ngo amafaranga y'umugabo n'ay'urugo, ngo amafaranga y'umugore n'aye. Ibyo ngibyo hari abantu bajya babivuganye ibintu byo gutebya, ariko hari n'abashobora kubikora gutyo. Biterwa n'uburyo mwebwe, uburyo bwiza bwa management y'amafaranga cyangwa resources, uburyo bwiza buhari ni uburyo mwumvikanyeho, kandi buri umwe wese yabyemeye n'umutima we. Nta buryo rero bumwe bubaho bwo kujera amafaranga mu rugo. Ntabwo ari byo, kubera ko nyine nabwo ni uburyo bwateganyijwe n'amategeko. Icyo ni icya mbere. Nibyo koko mu mico yacu ntabwo ibyo ngibyo bisobanutse, ntabwo abantu babyumva cyane, ariko wenda nuko nyine abantu baba batabifiteho amakuru. Ubwo buryo buhari kubera impamvu, kandi n'ababuhitamo bakagombye kubuhitamo kubera impamvu bumvikanye. Icyo ngicyo ndakomeza ngisubiremo kugira ngo abantu babyumve uko gikwiye. Nta buryo bwiza bubi cyangwa bubi bubaho. Uburyo bwa bubi mutagize kucyumvikana cyangwa mutabwizanyije ukuri. Hari impamvu nyinshi zishobora gutuma uburyo bwiza abantu bahitamo ari ubw'ivangura mutungo. Ndaguha urugero rwo nk'umuntu nk'umugabo n'umugore bagiye gushakana bafite imitungo basangiye n'abandi bantu. Tuvuge nk'ababyeyi bakitaba Imana bagasigira abana business. Iyo business bukaba muhuriho n'abavandimwe bawe. Ikintu muhuriho n'abavandimwe bawe, iyo ukizanyemo umugore utari umwe muri abo ngabo, gishobora kuba ikibazo. Urumva ubwo ni uburyo bushoboka, ni situation ishoboka ko uvuga uti rero reka nkubwire umutungo munini mfite nkuhurijeho n'abandi, reka ngume muri ibyo ngibyo. Nawe wenda ngaho ibaze ari imiryango ibiri nayo ifite ibyo byose, ugasanga bishobora kuba byoroshye ko muvangura umutungo, kuko umutungo mfite si uwanjye. Ubwo ni urugero rworoshye bishobora kuvuga ko atari ikibazo cyo kumvikana, ahubwo ikibazo cya practical kigira. Hari rimwe na rimwe ubwo ngubwo nimo ndagenda nkwereka ingero, atari ikibazo cy'uko abantu batizeranya, ahubwo ari ikibazo cy'uko gishobora kuba practical. Nk'umugabo yarera nk'abantu nk'umupfakazi, agapfakara akafite abana, ari imitungo yasigaranye igomba kujyamo n'abo bana. Ariko wenda urugo ugiyemo ukaba abana bakuze, atari abana ujyanye mu rugo bagiye kuguma muri iyo situation y'ukuba nyine baje mu rugo, nabo bagakomeza bakaba abana mu rugo. Urumva aho ngaho ni umutungo urimo, ariko urimo abana bakuze, hari ibintu mutarasobanura. Bishobora kuba ari ibyo byoroshye kuvangura umutungo muri iyo situation. So hari situation nyinshi zitandukanye, igikuru nuko abashakanye bombi babijyamo, babyemeranyije, babyumvikanye, banasobanukiye impamvu bagiye kubikora,
naho atari byo ntago amategeko yaba yarabiteganyije. Kwitabira, urakoze cyane ku kibazo kiza. Kwitabira ni kuza kuri Parking Hotel ikiganiro cya Kigali Family Night ku kwezi kizaba ku itariki 28 z'ukwa mbere, azaba ari ku cyumweru. Twahinduye uyu munsi kubera wenda impamvu zitandukanye, ariko tugira ngo tunagerageze uburyo bwinshi turebe, kuko ari ikintu kizagihora kiba buri kwezi. Turagira ngo tuzagerageze settings zitandukanye ngo turebe igifasha abantu benshi. Azaba ari ku cyumweru, bizatangira saa 10 za nimugoroba. Azaba ari umunsi abantu biriwe mu rugo, abantu bavuye gusenga bashobora kuza nk'umuryango. By the way, ntago ari iby'abashakanye gusa, icyo ngicyo nongere ngisobanure. Ni igihe abantu baza kuganira n'ibintu by'umuryango. Ndanatumira cyane cyane abatarashaka kugira ngo baze tuganire ibintu by'umuryango batarawugeramo. Nahoze mbwira umuntu kare nti ujya kwiga imodoka utarabona perimi. Ngwino wige ibijyanye n'umuryango utarubaka uwawe, nibwo uzawubaka neza. Ariko n'abashakanye nabo ni karibu. Kwinjira n'ibihumbi 25 ku muntu. Kuvuga ko niba ushaka kuza n'uwo mwashakanye cyangwa n'uwo mukundana cyangwa ushaka kuzana n'undi muntu, ubwo byaba biri mu 50, mwashaka kuza muri batatu ubwo n'ibihumbi 75. Kuko ni setting nziza, ni ahantu heza, ni muri hoteli, kugeramo ntabwo ari ubuntu. So ni ibintu bifite cost, ni ibintu byiza, ariko bizaba birimo no gusangira. Tuzagira gusangira ni kuri Parking. Abazabishobora biyandikishe. Kwiyandikisha ni ku rubuga rwacu rwa internet kigalifamily.com, cyangwa bakajya ku mbuga zanjye, haba hariho link sugira iberi hategeka Imana. Cyangwa se ababa bakeneye kugira andi makuru arenzeho, bashobora guhamagara nimero ya telefoni igendanwa 0783 844 4919. Kuvuga ngo ni 0783 844 4919. Bashobora kubona amakuru arenzeho, bakandika kuri WhatsApp cyangwa bagahamagara bakabona amakuru. Ariko ubundi ni mugankonya na nyambaga zacu, haba hariho amalink. Biroroshye cyane rwose, abantu biyandikishe mbere kuko imyanya ibibaze hari igihe ishira. Nta kwiyandikisha ku muryango bibaho iyo utiyandikishije mbere, uretse ko batazashobora kuza bitewe n'impamvu zitandukanye. Bishobora kuba impamvu z'uko n'ayo mafaranga wenda utayafite, ibyo birashoboka, cyangwa udahari. N'ubundi ibyo biganiro biba birimo biraca live kuri internet, so utazashobora kuza ntago bivuze ko atazashobora gukurikira ibizavugirwa muri iyo mbwirwaruhame. Ariko abashaka kuza bazaze, dusabane, aba ari igihe cyiza abantu baza. Ntago ari ukwiga gusa, ni n'umwanya wo gusohoka no kuza kuganira n'abandi no kuza kujya. Haba harimo ibiganiro, harimo entertainment, harimo kugusangira, aba ari ibintu byiza rwose. Nabwira abantu bose babishoboye kandi babyifuza, karibu bazaze twifatanye muri Kigali Family Night.